Nandeke nampfire mu buzima, nta n'ahantu muzi. Asa sigaho man, man, ibi nibikira man, sigaho. Ariko none se man, muri mu biki ubwo ngubwo? None se man, simwe mubikemuye man? Mwe mubikemuye man? Reka. Bigenda bite man? Ibyo ni ibiki murimo? Ndebera man, ibintu mukoze man. Asa si wimusaka man, sigaho, wimusaka. Nama Sigaho man. yanjye ba. Oya, wimusaka. Nama Wimusaka, man. yanjye. Wimusaka, sigaho. Ndabizi neza ko Reba ayafite. umukoreye man, reba man, reba ibintu mukoze, tureba se. Bromereza amafaranga Man, yanjye musubize man. boro ze man. Ikaze kuri mwe mukunze gukurikira ibiganiro byacu umunsi ku wundi. Of course birumvikana ko mwakoze subscribe. Namwe mutabasha gukora subscribe, turabasaba ngo mukande ku kazogera, mukore subscribe na comment kugira ngo mujye mubasha kubona ibiganiro byacu umunsi ku wundi. Ya, uyu munsi murabizi ko tutajya tuhwema kubagezaho ibiganiro byacu. Uyu munsi nkaba ndi kwitemberera kugira ngo, murabizi yuko nta munsi tujya tutabagejejeho inkuru nshyashya cyangwa se ibiganiro biba byatugezeho, tugomba guhita tubibagezaho. Uyu munsi reka nembere kugira ngo mbe nirebera ukuntu ino mihanda ya Kigali imeze. Yes, nkaba ndi gutembera gake gake mu nce za Gikondo. Uyu munsi niko ndi kubi niko umunsi wanjye waramutse. Ubwo ngubwo rero namwe bantu mudukurikiranye, ndabasaba mukomeze mukurikirane, murebe ibi bintu ubundi birahera biti. So reka mbwire cameraman ankurikire tugende. Njyewe ndi kumeza nitembera gake gake. So ahubwo sinzi ukuntu ndi kubona abantu imbere yanjye. Man janjye njye nkunda kugira amahirwe, kangenda mbegere menye amakuru yabo. We vipi ko mu Rwanda man? Umuntu arambaza iki? Byagenze bite man? Nose. Uyu muntu ni ukuvuga ngo uyu ni ahantu muzi pe. Ni ahantu uzi no mu bebe se? None se ubwo kanigendera niyo bivuze ko nta kintu muri Jenda gushwana? Kwihakanya rwose, nta n'ahantu muzi. Ubundi uri kuririmba izahe? Ariko man, uzi ko gira swingiza aka kanya man, uyu mujama nyine. Man, si se kurwana man? Type man, turakundana. Yaranshutse, arambwira ngo ninzane ibishoro, ngo tugiye gushakana. None arambwira ngo ninkura miliyoni Amubwira 2 ati kureba. Ninkura amafaranga mu rugo ngo Man, si rwose man, kurwana man nyine. Ese man, waretse tugatuza ibintu tukabishyira mu Ikibazo mujyi? ufite ni ikihe nyine? Uyu mujama ni chéri wanjye. Ariko aka kanya arimo aranyitakana. Namuhaye amafaranga. Angahe? 200,000. Aranshuka ngo tugiye kubana. Ngiye kumureba haba, abatipe baransohora, baravuga ngo ntago ari haba, ngo aramfera nyine biri aho ngaho. None se ikibazo ni ikihe? Yagusubije se? Ntago yayansubije, yamayemo inote ya Umva se, uretse 500. gato, uretse Arambwira ngo gato ninjye umbwire, kuyahahisha. Ngarutse, abajama barambwira ati: "Se baby, wowe uri kujya he?" Ndavuga ati: "Ngiye hano mu nzu ya chéri wanjye." Ngo hase ngo niwe, ngo cya ahangaha ntago ari iwe. Ndavuga ati: "Se chéri, kuki wambeshye?" Mwahise mubona ako kanya se cyangwa byagenze bite? Njye nagiye ngiye kumureba, namuhaye amafaranga. Mubwira ati kureba. Man, ase man, sibwo mwirwana ariko man? Ase watuje bro? Nyine byagenze bite? Njyewe uyu muntu ntabwo muzi. Reka, reka, reka. Ayo Reka. mafaranga kuvuga yaguhaye nayo yose se? Ayahe mafaranga? Reka, n'aya mafaranga njyewe yampaye. Nta mafaranga yaguhaye man? Waretse kumfera man? Reka, Nyine byagenze bite? Uyu duhuriye Ese uyu hano. munsi uko muri ngaha muri kurwana man? Ahangaha impamvu twari duhari, nanjye narindi muri ghetto nyine yansizemo kure ya mafaranga yamayemo 5,000. Arambwira ati nguma chéri, genda ujye guhaha. Rero ngarutse, abajama hari abandi bajama, arambwira ati: "Ese dada, uri mu Umva biki?" se, mubwira nbanza de Urumva? kureba. Muri kumwe. Atanacira n'umupira, ariko atanacira. Nagucika. Arambwira ati ngo ubu ngubu rero chéri, ndi njye nanagiye guhaha. Arambwira ati abajama bandi ngarutse barambwira ati: "Ahangaha ntabwo ari we wira muhungu." Kandi ngiye yarambwiye ngo ninzane amafaranga 200,000 nyakura iwacu. Maze kuyakura iwacu, muri ayo 200 amamo 5,000 byonyine. Ngo ujye guhaha? Njye guhaha. Noneho aho nagarukiye nsanga aho ngaho. None se ibyo 5 yabiguhaye mugiye guhaha mu buryo bw'iki? Yuko waje kumusura uri butasubirayo cyangwa mugiye kubana? Oya, ibyo ni ibintu twari bwumvikane, kuko n'ubundi nibyo twari turimo. Buretse njyewe, reka nkubwire, sibyo? Yego man. Ibyo uyu mukobwa avuga sibyo, ntubyemere. Njyewe nta hantu muzi. None se ibyo by'amafaranga man, ntabwo? Ayahe mafaranga si? Njye namuhaye amafaranga, ndanamuzi ko duhuriye hano. Aka kanya se uranyita? Reka, reka, we nta hantu nkuzi. Ubwo reka niviremo. Oya, ntabwo yancikuye. None se man, mwabigenza mute? Mwirwana man? Umva se, ubwo mwirwana. Umva se. Ntabwo yancikuye. Aka kanya se aranyitakanye. None se ubwo tubigenze gute? Njye mu uko mbibara man, njye nikomeze nigiye Sibyo. muri gahunda zanjye, yego. Reka nkubwire, we nk'umunyamakuru rero, banza unyize uyu muntu, abanza nandikura ariko. Nyine, man. Umupira njya kuwugura nawe gusa amafaranga waranamenze ariko. None ubwo tubibare gute, man? Ntabwo byavamo nanjye. Nyese ushaka ko bigenda byose mugume gutya? Reka reka. Ujya kuri polisi rero. Haraza ubundi Uriya nushaka buyobozi. ujye kurega n'ubuyobozi, njye ntabwo mbutinya. Sibyo? None se ubwo ngo mumbwire. Oya, ntabwo byavamo. Man, musijye hose man, bro, man, umbaza ese man, muri biki ubwo ngubwo? Ako se man, ase man, ni ibiki muri? Reba ase man, reba ibintu ukoze man, ubwo tubigenza uri mu biki ubwo ngubwo? Njyewe rero reka nkubwire, sibyo? Yego. Babarira, njyewe unyuze uyu muntu simushaka. Nandeke nampfire mu buzima, nta n'ahantu muzi. None reka tubihore, njye nivire mu bwo. Oya. Nigendere. Ntabwo byakunda. Bigenda gute? Arakora ubundi buyobozi. None ubwo ngubwo se ko amafaranga avuga ko nayo wamuhaye? Aka kanya nyine aranyitakanye, ariko ibi bimenyetso birahari. Ese yamuhaye kuri message? Hoya. Ntabwo nayamuhaye mu ntoki. Umva Ese se. ibimenyetso biri he gute? Umuntu nimba azi ko yampaye amafaranga, niyerekana abatangabuhamya. Nimba azi ko yampaye amafaranga, cyangwa nta mafaranga yampaye. Hari abandi baji bari bahari nyamo b'inshuti ze. Ndetse bari bagiye gusangira ibyo wari ugiye guhaha? Hoya, njye yarantumye nk'umugore we, yarambeshye ngo aho ngaho niwe. Mbese iyo nzu mwe murimo yari yakubwiye ko ari iye? Yari yambwiye ko ari iye. Nje abandi bajama baransohora ngo yarambeshye, ntabwo ahangaha nawe twari tumucumbikiye. Ese jama, uyu mubebe man wamuzanye ari icyana ugiye kwigirira biri aho ngaho bitajya home, cyangwa mbwira man, mbwira uko bimeze Nkubwire, byose. sibyo? Yes. Uyu nguyu, reka nkubwire, nambabarire, ahubwo nyongere no kuwumenyera ko ndamucishamo n'iki. Ngo oya, kurwana byo ntabwo njye mwarwana ndi hano natanigendera. None se Reka reka. aza n'abo bantu bemeza ko njye namuhaye amafaranga. Sister, none ubwo tubigenze gute, man? Hoya, abajama bari bahari nyabaha ndabahamagara. Nzaza tugonga, yego. Ndabahamagara. Ntabwo byagenda uku nguku gusa. Man, shaka Niba kureba hano use utarakara. Niba nyitakanya aka kanya, ntabwo byakunda. Numva njye rero reka nkubwire, sibyo? Reka nigendere, njye nifite gahunda zanjye nigiriyemo, sibyo? Hari ahantu ngiye guca amafaranga kandi uri kumbuza gahunda zanjye. Ujya hehe se kutari buncike? Gusa man, umva se man, musijye ariko man, musijye man, man, umva se ibintu man, ibintu biragenda, umva se, musijye man, sigaho man, umva se man, mureke kurwana ariko, mureke kurwana, mureke kurwana man, sigaho. Umva se. Ako se man, anjye se ashaka kunkubita man? Oya man, mumbwire ibintu tubirangiza gute se njyewe? Niko Sibyo? nivire Ukuntu muri ngiye ubu. tugiye kubirangiza, nahamagara abo bantu baze bemeze ko jyewe namuhaye amafaranga. Njye ntabwo nshaka ko birangira. None se ushaka ko bigenda bite? Arava ahangaha yamaye. None se wabizi neza ko ayafite? Yaba yayakoresheje iki? None se ni uyu munsi byabaye ibyo bintu cyangwa n'ejo? N'ejo byabaye. None se uyu munsi warayeheye, waranye nawe bajama nawe? Hoya, kandi nari nje ngewe kumureba, kumusura. Bari bakurangiye ahantu ari se? Bari bandangiye, ambwira ngo Ciye ni n'umupira. Cyanaciriye n'umupira. Ariko ubu yaguhaye yanawugurisha. menshi urawuguramo, man. Amafaranga nawuguze n'ubundi si makeya. Aka kanya yanyitakanye koko. Genda kwitakanye nta hantu. Yesu mwe, bateye n'agahinda mwana. Mase man, ibi Ambwira ntibiki. ngo ninkure amafaranga mu rugo. Mwana, abajama b'i Kigali ibintu kuki mukunda kubikora cyane koko? Reka mbanze nkubaze, mbere yuko ajya gukura amafaranga iwabo, sibyo? Uyu mukobwa, Ntago wanshutse. sibyo? Yego. Nanjye rero yarampamagaraga gatararwaye, twa malariya twamufashe, nkamwoherereza duke mfite. None bivuze ngo nawe ibyo wabimukoze kugira ngo wigaruze amafaranga yawe? Nigaruze amafaranga yanjye. None wabibonye? Nabibonye. None se Njyewe. uramucika, Aka kanya man. akabyemeye. Umva. Kandi yari yabihakanye. None ubwo uramucika? Ayafite. Oya, njyewe rwose no Mumbwire, kumucika ndamucika, uko njyewe amafaranga yanjye makeya yarayariye, kandi hari ibintu nari ngiye kuyateganya, kandi hari ibyo nari ngiye gukora, hari umushinga nari ndi gutegura. None ubwo manjye mumbwire nkomereza gahunda zanjye uko mugiye kubyanzura. Sibyo? Yego. Ukuntu tugiye kubyanzura rero, uyu mukobwa twahuye gutyo gusa, naho ubundi ntago twahuye gutyo gusa, kandi ni ukuvuga ngo nyine Mbese ubundi umukobwa wa Burundi urahazi? Reka reka, ntago mazi iwabo w'uyu. Kandi twaranajyanyeyo. Ese ubundi mwakundanaga mu buryo bumeze bute, bwo kugira ngo muzabane? Yego, kandi no muri ayo mafaranga yanyatse, njye yarambwiye ati nta mafaranga mfite. Ndavuga ati rero kugira ngo dukore ibintu byoroshye, njye mu rugo hari amafaranga, hari 200,000, njyewe reka tugende nyazane. Niko kuyazana nkayamuha, none nyuma yaho aranyihindutse. Siga Freeman, ibyo ni kuki mukunze kwitwara umusore w'i Kigali, man? Sibyo, njyewe uyu mukobwa ntabwo yari uwo kubana nawe, ngiye ko ari ukuryoshya nyine nikomereza. Ukirira umwana ukigenda. Man, ni kuki mubikunde, man, ibyo biboro, man? Oya, nibyo bisigaye bigezweho, boss. None se mwana, ubwo ngubwo tubigenza tukanjye kaniviremo rero? Reka reka, ntabwo byashoboka. Ubwo ni ibiki? Reka nkubwire, sibyo, ahubwo uyu mukobwa nakomeza no kunkurikira antera umujinya, ndamuhitana. Cha bro, ngiye kaniviremo, ngo ntabwo ibiboro zanyu nazimenya. Ngiye kanikomeze nigende, ngo ntabwo ibyanyu bindeba tu, sibyo se? Ko ntose, man, mutangiye mu biki? Kandi ntose, man, ibyo ni ibiki? Ese musigo, man, mwe muvuze ko birangiye, man, ibyo bintu byanyu asa sigo, man, ibi ni ibikira, man, sigo. Ariko none se, man, muri mu biki ubwo ngubwo? Sigo, none se, man, simwe mubikiye, man, mwe mubikiye, man? Bigenda bite nyine? Mbwira uko bigenda nese. Umupira wawe umva se, mumbwire iyo munoza yanyu, man. Nese amafaranga yahuriye muri iyo myenda? None byakunda wowe uri kugira ngo agende gutya? None se naramuhaye amafaranga. None se kuko njyewe amafaranga namuhaye si makeya. None se, man, ubwo mumbwire ibintu murambwe ngo birarangiye, muhita mwongera Ntabwo byarangira gutyo, man. None ubwo Ntabwo birakunda, nakubwiye ngo harakora ubuyobozi. Umva, ubwo uzwi kubyikorera iby'ubuyobozi bwakabaye bukora, man. Reka reka. Man, sigaho ariko, man, umva se, sigaho, sigaho, ibyo ntabwo ari byo mu byo kurwana gutya. Mumbwire ibyo bintu murimo ni ibiki? Reka nigendere, man. Ako se sigaho, man, sigaho, ako se sigaho, man, mumbwire. Yego, mujye kubara muti ubundi, mujye kubara muti, yego. Reka tubyoroshye. Nimubyoroshye. Uyu muntu nta imyenda yanjye, musubize amafaranga ye. Ahubwo wenda ibyo birumvikana. None ubwo ahubwo iryo jambo niryo nashakaga. Aho yamuhe noneho, sibyo se? Urayafite se cyangwa? Kunumva nta mfite, ariko reka nkubwire, sibyo, nta imyenda yanjye, jewe amafaranga nzayamwishyura. Reka reka, ntabwo byakunda, wapi. Akose, man, akose se utamutura hasi, man, utamutura hasi. Nta imyenda yanjye, sibyo, nta imyenda yanjye, sibyo. Ntabwo byakunda, man. Mama, musubije imyenda umuntu w'umugabo mwambitse ubusa, mwana. Reka reka, kandi yemeye ko agiye kuyansubiza. Nyine ubwo aragusubiza ko nyine wewe muje musubiza imyenda nabi. Wewe icyo ushaka ni imyenda yanjye, nta kindi. Reka reka. None ubwo ngubwo mujye kubigenza mute, man? Urumva rero, boss wanjye, rero uyu mukobwa, sibyo, nambabariramo imyenda yanjye. Reba nyambitse ubusa ku gasozi. Yego. Kandi urabona ari kuneza abantu. None se baby wawe none ubwo ngo Kuki se atari kwemera icyaha? Ari kukubwira umwanya umwe ngo agiye kumpa amafaranga, ubundi akawuhindura ngo ni amafaranga afite. Gusa arareba ibyo byavamo. None se ubwo iyo myenda utwaye ibyira birava amafaranga kuri Kandi yamaze kwemera ko agiye kuyama. Ntayaguhereye njye nikomeye. Wallahi do agomba kugura ibishyashya biri seri. Nyine ko yamuhe amafaranga ye, ntacyo yanabikugure ko yamusubije. Agomba kuba ibishyashya. Nama amafaranga yanjye ngenda bikora. Ndamugurira imyenda yari kuvuga. Mbwira nyine uko mugiye kubibara. Mani nta mpamvu yo gukundana ni. Sibyo. Iki? Reka reka. Nagukundana ngo niki? Reka reka, ntabwo byavamo. Umva, uranyita imbwa. Akose man, usijye. Uranyita imbwa njyewe. None se umusore nkanjye na revo yanjye ndiho. Revo se yiki? Kari iy'ububwa. Umva jewe rero, sibyo, nakomeze kunyita imbwa ko jewe hano ngaha namuhitana. Oya, se wamuhitana gute umuntu w'umukobwa wamukubita, mwana? Umva jewe mwiyame kunyita imbwa, je sindi imbwa. Ntabwo mugiye kugenda. Yanjye, man. Ayawe nkurimo. Kuko kandi umaze kuvuga ubwiriwe. Wewe nkurimo yahe mafaranga ko nta deni nkurimo. Aka kanya se urihindutse, ariko ntukabe nk'abagore. Ibyo ntabwo ari byo, nanjye ngiye kubacika nigende. Reka nkwereke, bro, sibyo? Wowe niba amafaranga yari yaguhaye mu kanya ureme ko yaguhaye. Niba uyafite yamuhereze agusuze boro zawe twigendere, man. Sibyo? Man, no kunyanduza no kwimana. Man, ubwo muri mu biki, man? Jewe rero reka nkubwire nawe. Yesu uri kunkwita, man, mbaze iki? Sigo, man. Mu biki ko? Man, ibyo ni biki murimo? Ndebera, man, ibintu mukoze, man. Ose si wimusaka, man, sigo. Wimusaka sigo. Nama yanjye ba. Wewe wimusaka. Nama yanjye. Wimusaka sigo. Ndabizi neza kaya. Mukoreye, man. Yego. Man, rero umukozi. Tureba. Bromereza amafaranga yanjye, man. Natangiye kunkura ubura. Ntago nayimu. None se ubwo mugiye kubigenza mute, man? Kandi yakubwiye ngo afite amafaranga nayamahu. Man, yamuye amafaranga, man, gende. Reka nkubwire rero ukuntu maje kuba. Ubara aramvu arajyana kwa muganga. Nkoze mu mufuka we numva harimo telefone. Nta kuntu yayima yabona amafaranga akazanga amusubiza ibye. Man, ibyo bintu birashoboka? Reka ntako bishoboka. Atama imyenda yanjye reba. Nyine nayiguramo iyo phone. Reka reka. Phone ni y'akazi ntago ari iyo guhereza uyu n'umuntu. Ese man, bebe niba bamukuye mu Se ntara, wakoroheje man. niba bamukuye mu ntara, Sibyo. urumva, umva se, tugane nk'abantu b'abagabo, sibyo? Niba bebe umukuye mu ntara, mana, akaza mukanarana, sinzi niba mwanararanye, sinzi ibyo mwakoze. Njye rero wa munyamakuru we, rero ibintu nakubwiye, sibyo? Yego. Njyewe ubuzima bwanjye ni ukuryoshya, ni ukwikubitira umwana, Kuki nikomereza, nta utabimbwiye? kindi. Ni ukwirira umwana Ahubwo ukikomeza. Bimubwira ntabwo mukunda, reka, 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 reka. Reka genda. Shwita. Ni ukwirira ukigendera. Reka, reka, ni ukwirira nigendera. Kuki Abanyakigali mubikunda mwana? Eh? Niyo nibyo bisigaye Nese bigezweho. ikibazo ni kimwe, kuba mwishimisha ukamurira n'amafaranga mwana. Oya, Njye nta amafaranga kintu dupfana ayo yariye nanjye. yanjye ntabwo ari makeya. Ndabizi wanyita. Yariye amafaranga yanjye nayo si makeya. Mbeshya ngo yagiye kwa muganga kwivuza, ngo twa malariya, ngo afite ikibazo iki n'iki. Ngo wamuteye inda. Ngo namuteye inda, ngo ibyo ngibyo, reka, byo simbizi, gusa uyu nta n'ahantu muzi. Oya se kandi. Aka Rero kanya reka nkubwire, si byo? Uyu mukobwa ni nko guhura nyine gutyo nyine Bwa biri niba aho. ntaho nzi, ngahima Uvuga ati amafaranga yanjye nkuvire mu buzima nigendere. Sibyo. Nawe usubire mu Manake ibintu ari bwawe. kuvuga biroroshye man, bro, ibintu ari kuvuga biroroshye. Sibyo. Yego, mufata imwanzuro. Ubundi se arambwira ngo muvire mu buzima, hari ubuzima bwe ndimo. Ntabwo mukunda reka. Yego, aka kanya uri kubihakana, ariko niko byari bimeze. Rero nanjye nshaka ibyanjye. Rero wa Nshaka munyamakuru we, amafaranga rero yanjye. Yego man, reka turangize amadorari izuba ryanavuye na tuve hano hantu. Urabizi iki gihe, muri iki gihe ibintu ukuntu bisigaye bimeze, umuntu asigaye arya umwana, yamara kumurya akajugunya aho ngaho, n'ubundi akikomereza. Ndetse nawe niyo gahunda uzafasha uzajya ucamo? Izo gahunda zanjye ngiye nikorera n'ubundi. Oya. Ubwo uri umupfubuzi. Reka, reka. None se ubwo ukora iki? Niba urya amafaranga y'abakobwa bazakwicisha wowe. Oya, ntabwo bazanyicisha ahubwo. Umve nkubwire, ibi bintu ntabwo bikomeza, ntabwo bizaguhira. Oya, ahubwo reka nkubwire, sibyo? Yego. Ni ukuvuga ngo uyu mukobwa ni nko kwa kundi nyine nagiye gutira geta ahantu nyine, ndavuga ati ariko hano mfite icyana gishyushyemo neza, kirimo neza, kiri tayari, wakizana hano, sibyo? Ni uko nguko rero. Naho ubundi ni uko twahuye. Ese iyo nzu wari urimo wari wayikodeshe cyangwa niyo abajama bagutije gusa? Niyo abajama bari banije, ntabwo nari nayikodesheje. Kandi wanyiyemeyeho umbwira None ubwo rero yawe. igihari, urumva we man, bikemura nk'umuntu w'umugabo, umutemo ubucwa bwawe, si byose, yikomereze, nanjye niviremo nikomeze gahunda zanjye. Sibyo, reka nkubwire, sibyo? Ino myenda atwaye n'ubundi nashaka yijyane, nanjye natameze gutyo n'ubundi amafaranga Njye rero. si imyenda natwara yamarira iki muvandi? 200 ni menshi. None? Njyewe nshaka ko uyu muntu, uyu munyamakuru, ava hano byose bikemutse. Njye nakubwiye ngo mu buzima bworoheje afite telefone mu mufuka. Wowe bimfashe mama, iyo telefone nampa amafaranga 200,000 byanjye, ndahita nyimusubiza. Njye ntacyo nshaka, my nta bro, kindi nshaka. Basi jya kuri Ase reka mbanze nkubaze. Yego. Uyu muntu urabona ko 200,000 reka, reka, nta n'icumi, 200 waguramo n'ikibanza. None se man, kandi yaraguhaye? Siko 200 waguramo ikibanza hano hepfo man. Umva se mwana, ibi bintu ntabwo bizakuhebera byiza, ni ukuri. Nese kankubwire, wowe reba kuri phone yawe amafaranga make basi uyamuhaye, andi uzaba uyamuha, ariko birangiye nanjye nigendere man, izuba ryanyishe bro. Amafaranga afite Oya, nta na se make kandi. mfite hano. Kandi amafaranga yaraguhaye ejo 200 uyamara ijoro rimwe man. 200 umuntu yakemuye utubazo yari afite, nishyuye n'iyo geto nari nakodesheje, ntabwo aba bajama nabo bari kuburiramo aho. Wapi, ibyo birumvikana. None ubwo niviremo Kandi manjye muri icyo gihe nigendere. muri ayo 200 nari nkeneye no kurya, kandi nari nanashonje. Reka, reka. Ese man, iyi nkuru, ibi ni ibiki Abanyarwanda? Sha, abakunzi bacu, murabona ko munsi man ibintu, murabona ko dore biba byagenze uku nguku, ariko ntago ndupfe kuba cyo naramenye ukuntu birangiye. Reka gusa reka dukomeze tugoragoze turebe ko ikintu biri bubyare. None ubwo ngubwo njyewe mbafashe iki umunyamakuru abagezeho? Wowe sinzi ko ntabwo uri kumva ikintu zanavuze. Nakubwiye ati mu buryo bworoshye afite telefone. Njyewe mubwira iyi telefone, nabona amafaranga yanjye aze nyimusubize. Ariko buretse gatoya, sibyo? Yego. Urabona uyu muntu nk'uyu wamwizera umuhereje telefone yayikugarurira? Kandi umufite 200,000. 200,000 bigenda ute se kandi none? Kandi man yaguhaye wowe. Ese man, wanyweye ibiki mwana bro? Njye nta kintu nanyweye. None Njye ndi muzima. Ahubwo wowe wabinyweye man. Oya, ntabyo nanyweye rwose. Naho ubundi reka nkubwire, uyu muntu umuhaye telefone n'undi yahita ayijyana, kandi telefone nimba ihagaze miliyoni 1.5. Phone yawe. 200, 200,000 rero ajya kubima, nawe hari ibyo yari amajije ku nkonsoma byinshi. Ese ko nawe avuga yuko yaguhaye amafaranga menshi mwana? Ayahe se, buretse kwirarira kw'abahungu? Avuga ko yaguhaye amafaranga. ngo umubwira ko arwaye, ngo wagiye muri biki n'ibiki. Izaba ari inshingano ze nk'umuntu dukundana. Kuba narwara ngomba kubimubwira, akagira ibyo ankemuriraho. Ariko kuvuga ngo ni kwa kundi kw'abasore kwirarira, kuba icyo kibazo cyavutse akananyitakana, namuhaye ayo mafaranga, nawe ntabwo wabura uburyo ki widefanda. Ibyo ngibyo kuba narwara ni mu nshingano ze. Nshobora kumubwira ngo narembye, ayo rero nampa amafaranga areke kwitwaza ibyo ngibyo. Ntanambwira ayo yamaye ndwaye nyamwishyura. Umva se, Anayakuremo. Mubwira amafaranga. Icyo gihe amafaranga yankonsomye pe. Nari nifitiye ibibazo byanjye. Ndavuga ati rero umubebi rero kuba arwaye, reka mwohereze tuno dukeya mfite. Ubwo ngubwo wenda ikizakurikiraho sinzi, wenda ntiwamenya. Reka nkwereke, sibyo? Uri umuntu w'umugabo, sibyo? Reka mubebe agusubize imyenda yawe, ushake ukuntu umusubiza amafaranga ye, sibyo byiza? Amafaranga sibyo. Amafaranga Se muvandi, twakumvikanye. Mwumvikane man. Yabikwiye. Yamuhe nyine, we yamuhe naye birangire. Amafaranga kereka si ubu nakora iki, kereka mpamagaye abajene banjye. Ahubwo ibyo byonda wabikora, sibyo? Ubundi reka nkubwire, ntabwo namuha 200,000 Musubize. byose, Musubize. Reka. Inoza ye man, musubize imipira yiwe. Ntamereze. Musubize imipira ye. Gusa aranangurira n'isabune. Man, mufite amafaranga menshi nawe. Amafaranga menshi se ubu aranangurira n'isabune? None ubwo Aretse gukomeza. Imyenda Man, yanjye ibibazo. yanayiciye, ubuse Iki? aragura imishyashya. Yamenye nyine ndayikugurira. Yamuhe man, abikora. Yamenya. Man, ibyo bintu si byose. Umva rero, reka mubwire, reka tube tubiretse. Ukuntu tugiye kumvikana rero, ntacyo naribi nk'abantu bakuru, reka twumvikane igihe amafaranga nzayamuhera, ariko aka kanya ntayo mfite. Man, umva se sister, musubize man imyenda ye nari, musubize n'ingofero ye man. Amereza imyenda yanjye ariko. Ako se man, we ora. Genda wanyana y'imbwa we. Man. None se nawe nk'umunyamakuru ko nta kundi nyine wabigenza? None se ko umuntu ahura n'abantu None ubwo urahiye, birarangiye. None se wabigira ute? Nta kundi nyine. Ubwo nyine birarangiye, nta kundi. Yes, reka mbashime mwe mwakudukurikiranye, mwe mutagerageje kuba mwakwihutishaho. Turabakunda cyane. Mukore subscribe kugira ngo mujye mubasha kubona ibiganiro byacu ku munsi ku wundi.